Imihanda imwe n'imwe yangiritse kubera imvura yarayiguye mu ijoro ryakeye kuri uyu wa gatanu. Hamwe amamodoka ntashobora kuhanyura, muri make inzira zimeze nk'izitari nyabagendwa. By'umwihariko imihanda yangiritse cyane harimo iy'amabuye mu karere ka Nyarugenge. Umuhanda wazwi nko ku Ntaraga uzamutse kugera mu misozi yo hejuru ahangiritse cyane ku buryo atari nyabagendwa. Ku ruhande rw'abayobozi batandukanye b'imidugudu muri aka gace, kuko igice kimwe ni icya Kimisagara ikindi kikaba icy'umurenge wa Nyakabanda, baravuga ko ngo bitari biboroheye. Uyu ni umwe mu bayobozi b'umudugudu twaganiriye washimiye ingabo z'igihugu mu masaha saa z'ijoro zaje zikifatanya nabo kugira ngo bashakishe inzira bavanamwe mu mabuye mu muhanda no kugira ngo amazi yinjiraga mu ngo z'abaturage bashobore kuyayobya. Nibyo, nitwa Gasasira Viana, nkaba ndi umukuru w'umudugudu wa Kadwarugabo mu kagari ka Kamuhoza. Mu by'ukuri rero imvura yaguye ninjoro itunguranye, ariko iza kuba nyinshi. Kubera umuhanda rero ukuntu ukoze, yabashe kurenga za rigore, yuzura mu muhanda ndetse yinjira no mu ngo z'abaturage, ku buryo twabyutse dukora ubutabazi. Ariko tugira amahirwe cyane menshi, haza abasirikare baradufasha cyane ku buryo bashyizemo imbaraga nyinshi cyane, nabo twaranye muri uno muhanda. Abasirikare saa saba twari turi kumwe mu muhanda. Ubwo twahageraga hari abarimo bakora isuku muri kano gace. Umwe mu bakora isuku yavuze ko ngo nabo bagabagabanyijwe mu mihanda hirya no hino yagiye yangirika. Aha hari batatu bonyine, kandi bakavuga ko n'uwazana umudugudu wose aya mabuye mu muhanda batapfa kuyakuramo. Nitwa Nikuze Esperance, nkorera Vizia Wake. Umuhanda wasibamye rwose, imvura yaguye, turi abakozi cyane, ubu bamwe bari hirya abandi turi hano, twaciye ibirwa imbese ntabwo turi bubishobora, ubu turi hano turi batatu abandi bari hirya. Birasaba umusada rwose, nk'ubuyobozi bw'aha bwakagombye kubwira abantu bagatatana bakadufasha kuwugira neza. Nyuma yaho agaragarije ko asaba umusada, hari undi mu baturage bavuga ko noneho bo ngo bari bemerewe kuba bakora muri iki gihe cya COVID-19 cyangwa se turi mu cyorezo cya coronavirus turimo duhangana nacyo, habarijyaga kurangura imodoka zabo ngo babuze bazinyuza, bikaba ngombwa ko n'imirimo bakoraga nayo ihagarara. Ingendo zahagaze, iyi mvura yari iteye ubwoba. Nkatwe dukoresha ibinyabiziga muri uyu muhanda wacu wa Ntaraga, kuvuga ngo amazi ari guturuka hariya agakubita akarenga ruhurura akamanuka, kuvuga ngo ibinyabiziga byacu biri mu rugo Kabusunzu hari haguyemo igiti, naho kuvuga ngo guhera saa kumi z'ijoro nta ngendo twari dufite. Nubwo hari benshi batazemerewe, ariko nkatwe dukora transport, urumva nkanjye nkora transport mu mujyi wa Kigali, mba nemerewe kugenda, urumva ntwara ibyo kurya ndabyemerewe, ni igipapuro gifite cy'umurenge wa Nyarugenge, ariko twaparitse nkongu amahoro y'imihanda yacu yinjira mu muhanda w'umukara ntabwo uri gukora. Bakomeje basaba ubutabazi ku nzego zitandukanye. Kuri iki kibazo tuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge, bukaba bwavuze ko buri gukorana n'umujyi wa Kigali kugira ngo abarurwe imihanda yangiritse yose, maze bazarebe iyo baheraho isanwa. Gusa ku baturage bavuga ko ngo batakongera gusondekwa, kuko by'umwihariko iyi mihanda yo ku Ntaraga y'amabuye ngo yari imaze igihe gito cyane, nta mezi agera kuri ane ikozwe, none ikaba yahise icukuka burundu. Selezena wirusha amaboko, BTN TV.